Umupira w'amaguru ni umwe mu mikino ikunzwe na benshi ku isi, ariko hari benshi bakunda kwibaza ku muvuduko abakinnyi bakoresha iyo bari mu kibuga. Hari igihe uganira na mugenzi wawe akakubwira ko kubwe ari kanaka wiruka cyane kurenza uyu. Nje kubunganira kuri izo mpaka mwibaza cyane ku bakinnyi bakoresha umuvuduko mwinshi mu kibuga. Uyu munsi ngiye kubabwira abakinnyi 10 bakoresha umuvuduko mwinshi mu kibuga. Baha ikaze, njye nitwa Arno. Mwanya wa 10 hari Umudage Leroy Aziz Sane. Uyu mukinnyi akinira ikipe y'igihugu y'Abadage ndetse n'ikipe ya Bayern Munchen mu gihugu cy'Ubudage, aho akina ku ruhande ariko yataka, aba dukunda kwita ba mababa. Afite imyaka 25 y'amavuko, akoresha umuvuduko wa kilometero 35 na metero 8 ku isaha. Ku mwanya wa 9 hari Umwongereza Kyle Andre Walker. Ni umukinnyi ukinira ikipe ya Manchester City ndetse n'ikipe y'igihugu y'Abongereza, akoresha umuvuduko ungana na kilometero 35 na metero 32 ku isaha. Ku mwanya wa 9 hari umukinnyi w'Umudage Karim Bellarabi. Uyu ni umwataka ukinira ikipe ya Bayer Leverkusen mu gihugu cy'Ubudage. Uyu akoresha kilometero 35 na metero 38 ku isaha. Ku mwanya wa 7 turahasanga Pierre Emerick Aubameyang. Pierre Emerick Aubameyang ni umukinnyi w'Umunyegabo, akinira ikipe ya Arsenal mu gihugu cy'Ubwongereza. Ni umwataka ariko ukunda guca ku ruhande. Uyu amaze n'igihe kinini aza mu bakinnyi batanu bakoresha umuvuduko mwinshi ku isi, aho kuri ubu akoresha kilometero 35 na metero 55 ku isaha. Ku mwanya wa 6 turasanga umukinnyi w'Umunyesipanye Enak Williams. Uyu ni umwataka w'ikipe ya Atletico Bilbao, aho akoresha kilometero 35 na metero 62 ku isaha. Munyemere dukomereze ku mwanya wa 5, hari umukinnyi w'Umunya-Norway Erling Braut Haaland. Uyu mukinnyi akinira ikipe ya Borussia Dortmund mu gihugu cy'Ubudage, ni umwataka wambaye nimero 9. Uyu nawe arihuta cyane mu kibuga kubera ko akoresha kilometero 36 na metero 4 ku isaha. Ku mwanya wa 4 hari umusore w'Umufaransa Kylian Mbappé Lottin. Uyu akinira ikipe y'igihugu y'Abafaransa Les Bleus n'ikipe Paris Saint-Germain mu gihugu cy'Ubufaransa, akoresha kilometero 36 na metero 8 ku isaha. Ku mwanya wa 3 hari umukinnyi w'Umunya-Espagne Adama Traoré Diarra. Uyu akinira ikipe ya Wolverhampton Wanderers yo mu gihugu cy'Ubwongereza, akoresha umuvuduko wa kilometero 36 na metero 25 ku isaha. Ku mwanya wa 2 hari undi Munyafurika Achraf Hakimi. Uyu akinira ikipe ya Inter de Milan mu gihugu cy'Ubutaliyani, akaba akinira n'ikipe ya Maroc ya hano ku mugabane wa Afurika, akoresha kilometero 36 na metero 48 ku isaha. Ku mwanya wa 1 ni muhaguruke twakira umusore w'Umunyakanada Alphonso Davies Boyle. Uyu akinira ikipe ya Bayern Munchen mu gihugu cy'Ubudage. Uyu akoresha kilometero 36 na metero 51 ku isaha. Uru ni urutonde ruheruka gushyirwa hanze muri 2020, 2021 rw'abakinnyi bihuta kurenza abandi ku isi. Njye nitwa Arno, nkomeza kwibutsa gukora subscribe ku Isan Media House. Jah bless.